Agakinjiro karahiye, karatokombeye mbese. Niyo ari bubatabare, aho yari buce niho bateretse ibintu. Imodoka ije iranyura hejuru. Ni ikibazo. Aho yakanyuze bahafunze. Ubu siraza hatakongotse na hariya hepfo hose hagashya. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru bahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru yari ntabwo akantu kamwe niko gahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya Agakinjiro karahiye, karatokombeye mbese. Niyo ari bubatabare, aho yari buce niho bateretse ibintu. Imodoka ije iranyura hejuru. Ni ikibazo. Aho yakanyuze bahafunze. Ubu siraza hatakongotse na hariya hepfo hose hagashya. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru bahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru yari ntabwo akantu kamwe niko gahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru. Agakinjiro karahiye, karatokombeye mbese. Niyo ari bubatabare, aho yari buce niho bateretse ibintu. Imodoka ije iranyura hejuru. Ni ikibazo. Aho yakanyuze bahafunze. Ubu siraza hatakongotse na hariya hepfo hose hagashya. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru bahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru yari ntabwo akantu kamwe niko gahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru. Agakinjiro karahiye, karatokombeye mbese. Niyo ari bubatabare, aho yari buce niho bateretse ibintu. Imodoka ije iranyura hejuru. Ni ikibazo. Aho yakanyuze bahafunze. Ubu siraza hatakongotse na hariya hepfo hose hagashya. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru bahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru yari ntabwo akantu kamwe niko gahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru. Agakinjiro karahiye, karatokombeye mbese. Niyo ari bubatabare, aho yari buce niho bateretse ibintu. Imodoka ije iranyura hejuru. Ni ikibazo. Aho yakanyuze bahafunze. Ubu siraza hatakongotse na hariya hepfo hose hagashya. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru bahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru yari ntabwo akantu kamwe niko gahita Kabago. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru. Agakinjiro karahiye, karatokombeye mbese. Niyo ari bubatabare, aho yari buce niho bateretse ibintu. Imodoka ije iranyura hejuru. Ni ikibazo. Aho yakanyuze bahafunze. Ubu siraza hatakongotse na hariya hepfo hose hagashya. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru gahita kabagwa. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru yari ntabwo. Akantu kamwe niko gahita kabagwa. Aho uzi ko hari inyuma hafashwe. Oya, aya barimo haruguru.